abana bo muri iyi karitsiye bose bakunkobere n'undi munsi naguzongera ahubwo ino matera urayijyana ku mutwe nutareba neza ino matera reka nkwere urayishyira ku mutwe reka nihamagare umusaza wawe nta n'isoni winyari imbere ndagukubita reka nyungwa ngende ku kazi aho ku rundi ndi buze kukuna wambe sire reka natagukubita wambe sire.